Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online nizere ko mumeze neza cyane mukomeje kugira ibihe byiza cyane uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezweho nange nsenge imana Theoneste Sheikh Nsabimana Isa yandikiye mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salimu amumenyesha ko asezeye mu idini rya RMC Rwanda Muslim Community ni ukuvuga umuryango w'abayisilamu mu Rwanda agashinja uyu mufti w'u Rwanda kumufungisha no kumufatiraho imbunda akoresheje umurinzi we cyangwa iskoti mu ibaruwa yakuye ku mbuga nkoranyambaga yanditswe na Sheikh Nsabimana Isa agira ati shingiye ko kuwa 28 nyakanga 2020 wamfungishije ukamfatiraho imbunda ukoresheje umurinzi wawe nshinja gukora ina ama yo kukurwanya shingiye ko ubu mfunzwe ubugira kabiri nziri dini ndakumenyesha ko nsezeye mu idini ryawe ryitwa RMC kuko ari ishyirahamwe kandi kuribamo ari uburenganzira bwanjye Sheikh Nsabimana yakomeje amenyesha mufti w'u Rwanda mu ibaruwa yamwandikiye ko ngo yasanze muri RMC harimo igitugu kandi ngo mu myemerere nta gitugu kibamo ati nasanze atari imyemerere irimo ari igitugu kandi nta gitugu mu kwemera nta n'ubuyisilamu burangwamo uyu Sheikh asoza ibaruwa ye amenyesha mufti Rwanda ko atakibarizwa mu idini rye ati Bwana Mufti ndangije nkumenyesha ko ntakibarizwa mu idini ryawe mu cyumweru gishize bashehi barimo uyobora ishami rishinzwe ibikorwa bya kola mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda na hayo Ramadan imam w'umusigiti wa Nyabugogo niko bizaba Ismail Dr Maniriho Muhammad Sheikh Nsabimana Isa ategeka imana Daud n'undi witwa Nzeyimana Hashim bafashwe barenze ku mabwiriza yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 ariko nyuma yo kuganirizwa nk'uko bigenda ku bandi baturage bose baje kurekurwa basubira mu ngo zabo mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salimu aherutse kubwira itangazamakuru ko aba bashehi batandatu bafunzwe basanzwe Nyamirambo mu Biryogo barenze ku mabwiriza yo kurwanya coronavirus kuko ngo bakoreshaga inama mu gihe iri dini ryemeje ko inama zose zigomba kuba mu buryo bw'ikoranabuhanga kugeza ubu mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salimu ntacyo aravuga ku runturuntu ruri mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda gusa aherutse kubwira itangazamakuru ko nta murinzi agira nk'uko byavugwaga ko ari we watunze imbunda umwe muri aba bashehe Sheikh Nsabimana Isa wasezeye mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda nawe kugeza ubu ntacyo arabivuga Kayibanda Pie umuhungu wa Gregoire Kayibanda wabaye perezida wa mbere watorewe kuyobora u Rwanda yitabye Imana kuri uyu wa kabiri tariki ya kane Kanama 2020 yaguye mu Bubiligi aho yabaga icyahitanye Kayibanda Pie ntikiramenyekana gusa bivuga ko yaba yazize uburwayi bw'umutima Gregoire Kayibanda yari yarashakanye na Verediana Mukagatare babyarana abana bari mu uyu nyakwigendera Kayibanda Pie ndetse na Kayibanda Iride Brand Kayibanda Pie ni umuhungu w'imfura Gregoire Kayibanda yatangiye kuvugwa cyane mu mwaka w'1900 1976 ubwo yararwaje se nyuma yo guhirikwa ku butegetsi na Juvenal Habyarimana agafungirwa iwe Kavumu mu murenge wa Nyamabuye akarere ka Muhanga hafi y'icyicaro cya diocese ya Kabgayi Gregoire Kayibanda yapfuye mu gitondo cyo ku itariki ya 15 kuboza 1976 bivuga ko yari kumwe n'umwana we Kayibanda Pie icyo gihe hari ku butegetsi bwa president Habyarimana Juvenal aho uyu Kayibanda Pie yahise agirwa umudepite binavuga ko cyari igihembo yahawe cy'impozamarira ku rupfu rwa se Umwana w'umuhungu wo mu kigero cy'imyaka 7 witwa Rukundo William wo mu murenge wa Rwimiyaga mu karere ka Nyagatare yaturikanywe n'igisasu cyo mu bwoko bwa grenade gishaje kiramukomeretsa ku buryo bukomeye binarangira apfiriye mu bitaro aho yari yajyanywe kuvurirwa iki gisasu cyangije uyu mwana igice cyo hasi cy'igihimba bituma ajyanwa byihuse ku kigo nderabuzima cya Bugaragara nacyo cyahise kimwohereza ku bitaro bya Nyagatare ari naho yaguye abaturage baganiriye na Flash FM dukesha inkuru batangaje ko iki gisasu cyari kimaze igihe mu butaka cyaturikanye uyu mwana ubwo yarimo gukinira ku mugezi bakarabira umwe yagize ati na ahantu dukarabira we yakinaga n'amazi ashaka gukata urwondo nk'abana niba yagikojejeho igiti yarafite cyavuye mu butaka kirasimbuka kimukubitaho aho yarari ntabwo ari umuntu wakihashyize ahubwo cyari kihasanzwe kuko yakinaga n'amazi aho dukarabira se uyu mwana Kabahizi Anastasia yavuze ko inkuru yayimenye ahamagawe n'abandi kuko yari yagiye mu murima yagize ati nahamagawe
n'umuhungu wanje wari hafi ngo gisasu kiramuturikanye. Umunyamabanga ashingwa bikorwa w'akagari ka Gacundezi umuryango w'uyu mwana waturikanywe n'iki gisasu atuyemo witwa Frida yasabye ababyeyi n'abana kudafata ibyuma babonye byose. Ati uwo mwana yari mu rugo wenyine aho hantu hari gisasu ni muri santimetero 30 uvuye kuri fondasiyo y'inzu yabo. Iyo grenade yari mu butaka. Naketse ko uwo mwana yakibonye akagira ngo ni icyuma kandi muri iyi minsi abana bagenda bashaka ibyuma byo kugurisha bishaje. Akomeza agira ati icyo twasaba ababyeyi nuko basaba abana babo kwirinda gufata ikintu cyose cy'icyuma batazi byaba ngombwa bagatabaza ubuyobozi. Hari hashize amezi atageze kuri abiri umuryango w'uyu mwana wimukiye muri aka kagari ka Gacundezi gusa inzu babagamo yari imaze igihe yubatswe. Uyu mwana yapfuye amaze kugezwa ku bitaro bya Nyagatare kugira ngo ahabwe ubuvuzi bwisumbuyeho. Umuturage witwa Niyonsenga Emmanuel utuye mu mudugudu wa Akubugingo akagari ka Akinyambo umurenge wa Muyumbo mu karere ka Rwamagana aratabaza Perezida Kagame kimwe n'undi mugira neza wese nyuma yuko atsikiye ari guhinga akavunika bikomeye igufwa ryitako yajya kwivuriza kuri mituwere akabwirwa ko ubushobozi bukenewe ngo avurwe mituwere ntacyo yamumarira. Nkuko impapuro zo kwa muganga Niyonsenga Emmanuel yeretse umunyamakuru w'umubavu zibigaragaza akeneye miliyoni 3,057,000 n'amafaranga 450,000 Rwanda kugira ngo avurwe neza nawe yongere gukomeza gufasha umuryango we mu mibereho dore ko muri iki gihe arwaye ubayeho mu buzima bubabaje. Nkuko bigaragara ku rubuga rw'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB intego za mituweli ni uguha buri munyarwanda wese uburyo bwo kwivuza uko amikoro ye yaba ameze kose, gukemura inzitizi z'ibura ry'amafaranga yo kwivuza igihe umuntu afashwe n'indwara no guteza imbere imibereho myiza y'abanyarwanda muri rusange. RSSB kandi ivuga ko akamaro ka mituweli ari uko umunyamuryango wayo yivuza bitamuhenze ko ufite mituweli atarembera mu rugo kubera ko abafite ubwishingizi bumufasha kwivuza iyo afashwe n'indwara kanashishikarizwa kwihutira kujya kwa muganga atararemba cyane. RSSB ikomeza ivuga ko ufite mituweli atera imbere mu bukungu kuko iyo arwaye yihutira kwivuza atararemba bityo bigatuma ahorana ubuzima bwiza akabona n'umwanya wo kwita ku bikorwa bimuteza imbere. Muri mata uyu mwaka 2020 nibwo Niyonsenga Emmanuel yari agiye guhinga mu murima we agira ibyago aranyerera kuko hari no mu gihe cy'imvura agwa munsi y'umukingo avunika igufwa ryitako ariko icyo gihe ntiyumvaga ko yaba yavunitse ku buryo bukomeye. Yamenye ko yagize ikibazo gikomeye gisaba ubushobozi twavuze haruguru nyuma yuko agiye kwa muganga imasaka bakamucisha mu cyuma kizwi nka radiography bikagaragara ko yavunitse igufwa ryitako ku buryo bisaba ko azahabwa inyunganira ngingo. Aha imasaka naho bakemara kubona ko ikibazo yagize gikomeye bahise bamuha transfer ajya ku bitaro bya gisirikare Kanombe aho muganga bamwakiriye yamubajije niba nta bundi bwishingizi akoresha butari mituweli amubwira ko ari yafite gusa bityo umuganga musubiza ko ngo yonyine itagira ikimufasha ku kibazo afite ngo kuko akeneye amafaranga menshi. Icyo yamufashije ngo ni ukumwandikira agapapuro kagaragaza ubushobozi bukenewe kugira ngo avurwe bityo ngo mu gihe yaba abonye umuterankunga akeneye yakamwereka. Ati uramutse ubonye umuterankunga wamwereka uru rupapuro iyi fagitire uko ingana kuko jyewe irenze ubushobozi bwanjye kure cyane. Niyonsenga akimara kubona ko abuze ubuvuzi kandi afite mituweli yagerageje no kwegera inzego z'ibanze zirimo umurenge yewe no ku karere ka Rwamagana herereyemo ariko bose ntibagira icyo bamumarira bakamubwira ko ubwo bushobozi batabufite. Abonye kandi inzego z'ibanze nazo ntacyo zimumariye Niyonsenga ntiyateriye agati mu ryinyo yahise yandikira ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB ari nacyo gifite mu nshingano zacyo imicungire y'ubwisungane mu kwivuza mituweli asaba ubufasha asubizwa ko mituweli ikiyubaka bityo ngo nayo idafite ubushobozi bwo kuri uru rwego. Igisubizo RSSB yahaye Niyonsenga wari wayandikiye ayisaba ubufasha bwo kwivuza nk'uko bigaragara ku ibaruwa yamwandikiye ku wa 21/2020 yeretse umubavu kigira kiti tumaze kwakira ibaruwa yanyu isaba ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB ishami ryacyo ry'ubwisungane mu kwivuza mituweli ubufasha bwo kwivuza mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal turabamenyesha ko mituweli ikiyubaka ikaba itaragira ubushobozi bwo kwishingira ubuvuzi bwo kuri uru rwego. Niyo mpamvu rero nta bushobozi RSSB ifite kugeza ubu bwo kubishyurira. Ibaruwa RSSB yandikiye Niyonsenga imubwira ko nta bushobozi ifite bwo kumwishingira ngo avurwe yashyizweho umukono n'umuyobozi mukuru wayo Rugema Nshoro Regis. Abajijwe uko yakiriye iki gisubizo yahawe na RSSB Niyonsenga ati byarantunguye kubona bambwira ngo nta bufasha bafite bwo kunyishingira kandi n'ubundi aribo jyewe nkunda kumva ibiganiro kuri radio bavuga ko ufite mituweli de sante atarembera mu rugo ko mituweli de sante igoboka umuntu mu gihe ahuye n'ikibazo kirenze ubushobozi bwe. Yakomeje ati ubwo rero nyuma
nyuma yo kuva muri RSSB bamaze kunsubiza iki gisubizo numvise koko mbuze uburyo mbigenza numva ahubwo ndihebye mbura uko mbigenza nta kindi nagombaga gukora numvaga ko ari ingwiriye kuko nabateganyagaho igisubizo cya nyacyo niyo senga abonye ko abo yagerageje kwiyambaza bose yewe n'abakabaye bamufasha akivuza ntacyo bamumariye kandi nawe ubwe nta bushobozi afite dore ko n'umuryango we muri iki gihubeshejweho no gushakisha yahise aza mu rugo ubakaba ariho ari kuborera ari nako ububabare bwiyongera umunsi kundi nkuko yabibwiye umubavu avuga ko ubaho ari mu rugo bigera igihaha yavunitse hakabyimba cyane ku buryo ngo agira ubwoba ko yaba agiye gupfa ati igufwa imbere ryaracitse buriya ngera igihe hakabyimba cyane ngewe nkagira ubwoba ngo ngiye hari no gupfa akomeza agira ati harabyimba harandya ndyamira uruhande rumwe simbasha kwicara kanya kanini simpagarara umwanya munini abajijwe uburyo yageraga aha hose yagiye ajya gusaba ubufasha yavuze ko ari abagira neza bamubonaga ku muhanda bakamutwara nko kuri moto bityo bakamugezaho ashaka kujya abajijwe kandi uwamuhaye imbago agenderaho yavuze ko ngo ari umuntu wazimutije ati hari umuvandimwe wari warakoze impanuka nawe naragiye ndamutakambira nti muvandimwe ndwanaho andwanaho arazintiza n'izubu ngubu ndimo kwifashisha avuga ko kwa muganga nta kintu na kimwe bigeze bamufasha ati kwa muganga nta kintu na gitoya nta n'utunini tw'ijana bampaye uko nageze kwa muganga ni nako nasohotsemo avuga ko kuva yavunika nta kintu arabasha gufasha umuryango we yewe ngo babuze n'ubushobozi bwo kwishyura inzu babamo aho ubu ngubu amezi agera kuri atanu ashize barabuze ubwishyu mu gihe ngo ataravunika yari yitunze yewe nta n'umuntu asabiriza ngo ubu nyiri inzu acumbitsemo n'umuryango we ni ukuvuga umugore we n'abana babiri yamuhaye preyave kuko ngo ntacyo atamukoreye amwihanganira avuga ko ababazwa bikomeye n'uburyo abana be bamutakira bamubwira ko bashonje mu gihe ubusanzwe akiri muzima ntacyo bamuburanaga ati ikibazo njya ngira kinkomerera ni aka kana ureba hariya hari ubwo kajya karira kati papa ibiryo cyangwa igikoma nkumva agahinda karanyishe nanarira ndi umuntu wabahahiraga nkababonera icyo kurya tumubajije uwe abona yatura iki kibazo cye cyananiwe n'inzego zitandukanye yewe na RSSB yari bugikemure ati nkimara kubona ko mituweli jyewe nta kintu irimo imfasha ubu ngubu numvise ikibazo cyanjye nibura kereka nka perezida wa repubulika wenyine niwe ugira imbabazi hari ibintu akorera abantu hirya no hino ibibazo byananiranye akabikemura keretse nk'iki kibazo aramutse wenda cyumvishe akumva ko hari umunyarwanda umeze gutyo nabi mu rugo kandi afite ubwishingizi bwakabaye bwaramugobotse akomoza no kubagira neza ajya yumva bafasha abantu bityo akavuga ko nawe agize umubona akamugoboka yashimira Imana nawe akamushimira bikomeye avuga ko naho imibereho yaba mibi ariko akabona ubuvuzi ibindi byo ngo bishakishwa ati nubwo imibereho imeze nabi wenda niyo byanarorera kubona ibyo kurya n'ibi byose mbere na mbere kubona ubuzima nibyo bya mbere Ishyaka ritavuganwa n'ubutegetsi buriho mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda ryamaganye icyemezo cy'uko guhera mu mwaka w'amashuri utaha abanyeshuri bose kuva mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza bagiye kujya biga mu rurimi rw'icyongereza Green Party iravuga ko zitazatinda kwigaragaza ubusanzwe amashuri ya leta n'ayigenga akoresha integanyanyigisho za leta yigishaga mu Kinyarwanda gusa guhera mu mwaka wa mbere kugeza mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza iyi gahunda ishyirwaho na guverinoma yasobanuraga ko umwana wize mu rurimi kavukire abasha kumenya n'indimi z'amahanga bimworoheye nyuma y'imyaka ine gahunda igiyeho kuri ubu guverinoma yafashe icyemezo cyo kuyikuraho ndetse na minisiteri y'uburezi mu Rwanda yamaze gutangaza ko guhera mu mwaka w'amashuri utaha abanyeshuri bose kuva mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza bagiye kujya biga mu rurimi rw'icyongereza iki cyemezo cyamaganywe n'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda ritavuga rumwe na leta rivuga ko ururimi kavukire ari rwo rukwiye kuza ku isonga mu mashuri abanza kandi ngo bitagenze gutyo rushobora kuzimira kandi ari rwo ruhuza abanyarwanda rukaba n'ishingiro y'umuco wabo umudepute akaba n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda Ntezimana Jean Claude yabwiye Flash FM ati mashuri abanza ntago bikwiye yuko ururimi rw'ikinyarwanda rukwiye no kuba n'urwa kabiri rukwiye kuba ururimi rwa mbere kuko ni rwo rurimi umwana yigiraho kuvuga yigira gutekereza ibyo bikwiriye kuba mu rurimi rwacu cyane cyane ko ururimi ari rumwe mu bigize umuco icyakora hari abaturage babona ukundi bakavuga ko umwana agiye kujya yiga mu cyongereza ahere mashuri abanza bizatuma kimenya neza bikamufasha guhanga isoko ry'umurimo aba bagasanga ko
Kinyarwanda umwana yajya akigira mu muryango. Hari abandi kandi basanga ngo ibi byaba ari ugutesha agaciro ururimi kavukire. Umwe yagize ati “Umwana byamufashaga kumenya gusoma no kwandika Ikinyarwanda, noneho ba bandi bo mu wa kane, wa gatanu, mu wa gatandatu na none bakiga mu ndimi zo hanze kubera ko ururimi rwo hanze narwo rurakenewe. Undi yagize ati “Ururimi gakondo rwo ntago rwazimira kuko n’ubundi yaba ari mu ngo yabaho agenda hanze hose urwo rurimi ntago rwabura gukoreshwa. Hari kandi undi muturage ugaragaza ko kuba u Rwanda ruri mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y’Iburasirazuba EAC Icyongereza gikwiye, yagize ati “Yewe ku bwanjye uko mbibona kubera ko igihugu cyacu kiri muri EAC harimo ibihugu bikoresha Icyongereza kandi noneho dukeneye kujya ku isoko ry’umurimo. Ishami ry’Umuryango w’Abibumbye ryita ku bumenyi UNESCO risobanura ko umunyeshuri yumva neza amasomo ye kandi bitamugoye mu gihe yize mu rurimi kavukire rwe, kandi ngo ibi bimufasha kwiga neza izindi ndimi mu gihe yamaze kumenya neza ururimi kavukire rwe. Itangazamakuru rya Flash dukesha iyi nkuru rivuga ko imiryango itari ya Leta ikora ku burezi mu Rwanda ivuga ko ireme rishobora kuzasubira inyuma, ariko ikigo cy’igihugu cy’uburezi REB kigaragaza ko iyi gahunda ngo izazamura imyigire y’abana. Gahigi Moses, umuyobozi w’umuryango w’urubyiruko urwanya ubujiji FIO, agaragaza impungenge ko abarimu bashobora kuba batiteguye kimwe na programi zo kwifashisha mu gihe hari hasanzwe ziteguye mu rurimi rwari rusanzwe rwigwamo. Yagize ati “Ukibaza se abarimu baba biteguye ese izo programi zihari, kuko hari zari zakozwe ziri mu Kinyarwanda, ese bishobora ko zikomerezaho mu Cyongereza? Ese abarimu bigishaga muri icyo Kinyarwanda bariteguye? Mu mwaka w’2010 nibwo Igifaransa cyasimbuwe n’Icyongereza, aho amashuri yose yasabwe kwigisha mu Cyongereza guhera mu mwaka wa mbere w’amashuri abanza. Icyakora mu 2016 amashuri yose yongeye gusabwa kongera kwigisha abana kuva mu mwaka wa mbere kugeza mu wa gatatu w’amashuri abanza mu rurimi rw’Ikinyarwanda. Kuba iki cyemezo cyongeye gusubirwamo, hari abasanga kizagera ingaruka zikomeye ku burezi mu gihe cya vuba. Depite Ntezimana Jean Claude, umunyamabanga mukuru w’ishyaka Green Party, arakomeza ati “Ibingibi rwose nta nubwo ari ibintu bya kure, ni ibya hafi. Ni hahandi usanga abantu batazi kwandika ururimi rwabo. Numva kumenya Icyongereza ni byiza, ariko sinibwira ko ari byiza kuruta kumenya Ikinyarwanda. Gusa nubwo abatari bake banega icyemezo cy’uko abanyeshuri bose kuva mu mwaka wa mbere w’amashuri abanza bagiye kujya biga mu rurimi rw’Icyongereza, inzego z’uburezi zisobanura ko kizatuma ireme ry’uburezi rizamuka. Umuyobozi mukuru w’ikigo cy’igihugu cy’uburezi REB, Dr Ndayambaje Irene, aganira na Radio Mpuzamahanga Ijwi rya Amerika, yavuze ko iki cyemezo atari gishya ngo kuko kigiye kumara umwaka, anagaragaza ko cyafashwe mu bushishozi. Yagize ati “Ubu rero iki cyemezo nta nubwo ari gishya cyane kuko kigiye kumara umwaka. Ni byiza ko abantu bamenya ko mu by’ukuri kigiye gutangira gushyirwa mu bikorwa mu mwaka w’amashuri utaha.” Dr Ndayambaje ngo iki cyemezo cyafashwe mu bushishozi. Yagize ati “Navuga ko icyemezo cyafashwe mu bushishozi kuba umwana yakwiga mu rurimi no kwiga ururimi buriya ni ibintu bibiri, navuga ko bidatandukanye cyane, akaba ari nayo mpamvu n’iki cyemezo gifatwa nk’uko mwakimenyereye mu nkingi ya kabiri ivuga ko ururimi rw’Ikinyarwanda rugomba kwigishwa rukigishwa neza.” Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994, urwego rw’uburezi rwakunze kubamo impinduka za hato na hato, kandi abatari bake bahamya ko zatumye ireme ry’uburezi ridindira. Nubwo guhera mu mwaka w’amashuri utaha abanyeshuri bose kuva mu mwaka wa mbere w’amashuri abanza bagiye kujya biga mu rurimi rw’Icyongereza, kugeza ubu itariki y’itangira ry’amashuri yo ntiramenyekana, kuko guverinoma iherutse gutangaza ko kugena igihe amashuri azatangirira bizaterwa n’uko icyorezo cya COVID-19 kizaba cyagabanutse. Ahagana mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu tariki ya gatanu Kanama 2020 mu mudugudu wa Rubona mu kagari ka Muganza mu murenge wa Runda ho mu karere ka Kamonyi mu ntara y’Amajyepfo, umugabo yasanzwe yishwe hakiye ku mugore we, aho bikekwa ko yamwicishije umuhini. Umunyamabanga nshingwabikorwa w’umurenge wa Runda, Mwizerwa Rafiki, yabwiye ikinyamakuru Ukwezi dukesha inkuru ko mu masaha y’igicuku ahagana saa sita abaturage bahuruje ubuyobozi nyuma yo kumva urusaku mu rugo rw’umugabo witwa Bwanakeye Alex w’imyaka 34 n’umugore we witwa Isezerano Sara w’imyaka 26 y’amavuko. Bakihagera ngo basanze uwo mugabo yishwe, bigaragara ko yaba yishwe hakoreshejwe umuhini ndetse hakekwa umugore we. Mwizerwa Rafiki avuga ko uwo mugore ubusanzwe avuka mu karere ka Karongi, naho umugabo we bikagaragara ko akomoka mu karere ka Huye hashingiwe ku byangombwa byabo. Bakaba bari bamaze amezi 8 bageze muri aka gace, ariko muri icyo gihe ngo nta makuru y’imibanire mibi yabo ubuyobozi bwari buzi. Kugeza ubu uwo mugore yatawe muri yombi
akaba afungiwe kuri station ya Libu ya Runda kugira ngo hakorwe iperereza naho umurambo wa nyakwigendera ukaba wajyanwe ku bitaro bya Kakiru kugira ngo ukorerwe isuzuma rizifashishwa mu iperereza ryisumbuyeho umunyamabanga nshingwa bikorwa w'akagari ka Muganza Uwize Vestine yatangaje ko uyu nyakwigendera bwanakeye Alexis hamwe na isezerano Sara bari bafitanye umwana umwe w'umuhungu avuga kandi ko uru rugo rwajyaga rugirana amakimbirane rimwe na rimwe ndabashimiye cyane mwe mwamajije gukurikira amakuru yacu reka mbifurize kugira ibihe byiza cyane birimo amahoro n'umutuzo byose bituruka ku Mana mukomeze mugira ibihe byiza cyane turabakunda mukore subscribe.